abantu batanu bahingaga ahantu hamwe imirima yanjye mu kagari ka mu mudugudu wa Gakindo mu kagari ka Kagenge barahingaga hanyuma nyuma uko bo bavuga kuko abantu babimenya ari uko umuntu yapfuye kandi yapfuye batakiraho ariko uko bo bavuga bo bari kumwe bavuga ko ngo bahingiraga umuntu hanyuma uwo musaza nyine umusaza afite imyaka 56 akaza guhisha imyumbati ubwo ni ukuyiba niko nabyita hanyuma rero ngo bagakira n'abayimwambura ubwo niko bavuga hanyuma ariko ntacyo yabaye bo bavuga ko batagukubise ngo bakiranye bisanzwe hanyuma bamusiga aho ngaho baratandukana gusanga yapfuye inyuma rero ubu harimo iperereza abo bose uko ari bane bari kumwe nawe bari muri bashyizwe RIB kugira ngo ikore iperereza umurambo wagejejwe kwa muganga kugira ngo abaganga batange ibipimo bigaragaza icyo umuntu yazize ubu rero dutegereje nyine ko RIB ikugaragariza niba koko yarapfuye yishwe hanyuma bamwishe niba ari nabo ngabo koko bane bari kumwe hanyuma bigakurikiranwa ntabwo rero kuri uru rwego umuntu ahita avuga ngo ni umuntu wibye aricwa ntabwo turamenya icyaha niba yarishwe koko cyangwa yarapfuye n'urupfu rusanzwe cyangwa niba nicyo cyaha cyo kuba yari ibyo nyumba kimuhama koko yari ubwo umurambo wo uracyari ku bitaro uri ku bitaro hari ibibazo abaturage wenda bavuga uwo musaza yari afitanye n'abo bari kumwe ntabyo ahubwo iyo turebye muri raporo z'umudugudu n'ubundi ku myitwarire y'abantu dusanga uwo musaza n'ubundi yari azwi inyongezo yo kwiba ku buryo n'umudugudu wari warasabye abaturage ko rwose uzongera kumva yibye yakwihutira kubwira ubuyobozi inama y'umutekano yari yarateranye baravuga bati niyongera kwiba hakagira umuryango wumva yawe yibye ariwe ari umusaza ko bamugiriye inama yakwihutira kubwira ubuyobozi bakaba bamufatira icyemezo abantu banatekereza kuba bamujyana muri transit center nubwo yabangana gutya ariko icyo gihe yafatwa nk'inzererezi kubera iyo myumbati amakuru y'uko yari yibye imyumbati ine gusa ya gitaminsi nibyo koko niyo yari yajyanye ntabwo tubizi ko yari yanayijyanye kuko abari aho nibo babivuga kandi abo ngabo nibo bakurikiranyeho urupfu rwe aho rero bavuga ko yari yibye imyenda yayihisha bagakirana yari yibye imyumbati ayihisha mu myenda bakanakirana bayimwaka nibyo iperereza ririmo kuko ari iyo myumbati si yabo bose bari bahinganye ntabwo rero twamenya ngo ni ine cyangwa ni imyumbati ijana cyangwa yari yayibye